muri iki gihe abantu barimo barasa nkaho barimo amarangamutima barimo kubatwara yabatwara ugasanga hari ubuzima bashaka kubamo budashobotse ego cyangwa se bitewe n'ukuntu babayeho bidashobotse kuba muri ubwo buzima ari nayo mpamvu ujya gusanga ikibazo kimo kiraza aho umuntu agira gutya agashaka gufata decision runaka murabizi hari abagore n'abagabo barimo bahurira mu rugo kuva mu gitondo kugeza nimugoroba ikaba ikibazo ubwabyo icya gatatu kirenze kuri ibyo ngibyo ugasanga ako se ndugujyaga kwikuba ikibazo umfite n'icyo kuba wakwirirwana n'umukunzi wawe sha ntabwo wowe ntisubizo sasa ntabwo uzi ibintu birimo ariko ikibazo ni kwirirwana inzara irimo kuvuza ubuhuha icyo kinyarwanda urakize yabyo birumvikana noneho iyo mutangiye kurebana mu maso buri wese ashyira umutwe umutwe mukitana ba mwana uyu muntu yanditse message yasabye ko tutavuga amazina ye imana yanga yuko dutanga na nimero ye adusaba serivisi ariko nanone nk'uko yabyanditse nk'uko yabyanditse turafifata tubibereke tugira inama tubugira twese mwumva amagambo yanditse ibi ngibi yabyanditse mu buryo navuga ngo sinzi niba navuga ngo ni ukwihena kwihenura se dusomere message twumve kugira ngo abari hariya batangiye kuyisoma aha yavuze ati mwiriwe neza Emarito na Keti ntuye mageragere nkunda gukurikira ikiganiro cyanyu kandi kiranshimisha cyane rwose gusa ngiye kubabwira ibanga uruvu ukuntu yabyise ngo ngiye kubabwira ibanga ariko ntimuzashyire amazina yanjye hanze cyangwa nimero zanjye ndababwiza ukuri amezi agiye kuba ane umugabo twashakanye yirirwa mu rugo ngo akazi ke karahagaze urumva byari niko avugaga yego ngo ahora ambwira ibintu bidashinga ngo ahora yavuze ngo ahora ambwira ibintu bidashinga gusa ubundi yararaga izamu ku Bashinwa Kimihurura none ubu kuko bahagaze nawe yaje kwishara mu rugo ariko urumva ukuntu amukuregera nyamuneka bino bintu tuvuga birimo biraba ahantu henshi ati ubu ntababeshye maze kumurambirwa ku buryo mumfashije nk'uko mujya mubikorera abandi nanjye mwamfasha mukanshakira umugabo ndabizi twarasezeranye ariko njye nzi uko nabigenza akemera divorce niko yanditse kuko nanjye numva nshaka umusore ngendana nawe mu muhanda nkumva nishimye mfite imyaka 37 ku buryo mbonye utarengeje 28 byaba ari sawa cyane kandi ni ukuri nzabasabira umugisha murakoze ngo purizi mumfashe sha ako bintu nabyumvisha kenya parido nkakubwire ema abantu barananiye kamabwiza ako abantu barebye mesaje tuba dufite hari igihe ndeba nkavuga nti ariko se iyi si igeze he ntacyo uwo muntu ntabwo muzi niba ari no niba nabwo yanze amazina ye mwenda kuko yayanditse afite imyaka ingahe afite 37 arishakira umusore w'imyaka 28 ati twende tumukinira deal ikindi kizagisigaye ni iki azamenya kubigenza ese ema buriya nuko abantu bataramenya ariko ikintu cyansekeje ntabwo ukizi asoje avuga ngo kandi nzabasabira umugisha murakoze mumfashe sha buriya abantu iyo baza kumenya agaciro k'isezerano uburemere bwo kubyemera imbere y'Imana n'abantu ntabwo wakanditse mesaje nk'iyi none se umuntu iyo murimo murasezerana muvuga ko mwemereza ko muzabana mu bibi no mu byiza kugeza bigenze gute muzatandukanywa n'iki muzatandukanywa n'urupfu none covid iraje umugabo abuza akazi wese uvuga ngo urashaka undi musore none se ubwo muntu koko waramukundaga cyangwa akundaga ahubwo ako kazi ahubwo se yazitwariye ako kazi ntikagaruka umugabo akagwa akanabihorera ariko njye ntabwo mbuze ikintu kimwe hari abantu bazi gukotinga hari mesaje hano yagiye yandika ndetse nkwereka ukuntu tugende step by step yavuze ngo abantu barimo kudukurikira ngo ni ibanga yavuze ngo gusa ngiye kubabwira ibanga ariko ntimuzashyire amazina yanjye hanze cyangwa nimero zanjye
none hagiye kuvuga aravuga ngo ndababwiza ukuri ko ameza agiye kuba ne umugabo twashakanye yirirwa mu rugo nimo nabyumva umva iryo jambo yirirwa mu rugo ahubwo arangije umva uri kumwe ndababwiza ukuri kandi uko ta numva ngo birengeje kwemera umuntu w'umugabo kwa yarakwirirwa mu rugo ameza ne none arangije avuga ati yemeje bagiye kukaza umugore yakoraga ibiki ngo twara byatumye yumva arambuye kuba ngo hora mbwira ibintu bidashinga gusa ubundi ngo yararaga izamu kubashinwa ngo kimihuru none ubu kuko bahagaze nawe yaje kwicara mu rugo ngo nubishye ashaka kubwira ariko wabo arimo akuregera umugabo kugira ngo mvure uburemere bwe arije ngo ubu ntababeshye maze kumuramirwa ku buryo mwumfashije nkuko mujya mubikorera abandi afite ikibazo muri avandike ya kwa kubona yuko naruko arone kambiye nashaka rwose abibone arabaya ngo nkuko mujya mubikorera abandi nanjye mwamfasha mukanshakira umugabo ndabizi twarasezeranye abanje arakubwira ati ndabizi mushaka kumbaza ngo se mwarasezeranye byeme n'amategeko iki azite ngo ariko ngo azi ukuntu yabigenza kugira ngo tumufashe senya urugo oya mwenge mushakire pasi nimara kumushakira pasi dushakire pasi umumama wubatse ufite udafitanye ikibazo n'umugabo kuko gusa ngo yamurambuye mu rugo none mura kumushakira pasi we ngo azidire uzikorera kugira ngo divorce umugabo yemere agorwa rwose arangije avuga ati njye mfite imyaka 37 kaibaz ati njye mbonye umwana rwose wenda kwiyingayinga ufite akabaraga utari umusaza nka Emarito ukiri umwana w'imyaka 28 ati twari uko twigenza nako ngende munsi yayo urumva ati twari uko twigenza arangije asoza atubwira ati rwose ati kandi rwose nzabasabira umugisha murakoze honestly honnêtement ibi bintu birababaje gusa Emma na soma message kwanza turebe icyo abantu bari kubivugaho mbere yuko ngiye ngira icyo mbivugaho mana ya dore message none baramutuka abangaba basi gusa barahenda turahera hisa mwaka byawe buri wese yanditse aha ni Blaise i Madrid Mageragere turabakunda cyane ahubwo nanyuze ko muri kumwe ko nawe ni wimageragere ati ndabasuhuje Emma na Kate nitwa Emmanuel turabakunda kandi tubifurije ibyiza gusa Emma mpera Kate iyo nimero nanjye anshyire muri groupe y'abana beza ke ugira groupe y'abana beza aha niri reka abantu badusuje turimo turabona ba glace reka tugende ku kintu turimo kuvugaho sibyo byiza nagaragara ko izi message nyinshi ndimo gusoma ari izibanza ndasa nkaho nzirengeza kugira ngo turebe uyu muntu ikintu twamubwira kigaragara cyo ni kimwe nuko hari ibintu biba birenze tu cyane hari ibintu biba birenze tukajyaga dusoma ubundi njye iyi message nyibona bwa mbere ntababeshye cyagiye uri kuyinyereka buriya nakubiswe n'inkuba bari bakuvuga ngo mbese nakubiswe na Matayo ngarurwa na Mariko byandenze kuko ntabwo numvaga yuko hari abantu twagakwiye gufataho nk'icyitegererezo ariko ba bantu twagakwiye urumva uwo ni umubyeyi ko byasa kose umuntu w'imyaka 37 ni wa muntu wakaze akangira inama z'ukuntu wenda nakubaka z'ukuntu byagenda birababaje kubona yaba afite mind nk'iyo ngiyo birababaje cyane kuko uwo muntu deja nta nubwo ari ibintu bitangiye ubungubu uko ariko se n'umunyamwe ikigaragara yabaza amezane kuri we aramubangamiye kubera yuko niba umugabo yararaga izamu bien sûr bihita byumvikana ati uwo mwari aracyara umwana ntazi uko ubuzima bw'urugo rubi buryana umuntu atakababaye ariko ntabwo yigeze atubwira ko afite urugo rubi muze kutwumva neza na message muyisome neza wawe yavuze urugo rubi ngira ngo ashobora kuvuga rw'inzara ngira ngo arano no nubwo inzara urumva wari kuvuga ngo ayo meza ni yaramubangamiye ntabwo ari uko umugabo yamufashe nabi ibyo yigeze abivuga se nta nubwo yavuze ko inzara yabishe yirirwa mu rugo ikibazo ni uko yirirwa mu rugo ashobora kuba yarakoze na saving barya nta kibazo ariko ikibazo ni uko yirirwa mu rugo kandi ngo arashaka umusore muto mutoya ntabwo mwumvishe mesaje ku kintu abaza yuko yararaga izamu reka tubanze tunanone wenda ntitujye muri bije cyane zabo ariko dutekereze ayo mafaranga yahembwaga nangahe ni make uko byagenda kose
urumva none se Emma umusore muto mutoya ni uza ni ufite aho iyaza kubivuga gutyo nta niyongeremo ngo ubundi hanarimo nirage irari ririmo nirage nirage sibyo kuko iyaza kwari ikibazo cya kiri financier yari kuza avuga ngo basi mushakira umutipe ufite ufite amafaranga cyangwa se undi musaza yanavuze ngo umuntu nibura nshobora kugendana nawe mu nzira nkumva ndishimye wumvise ibyishimo ashaka nagendana nawe nkumva ndishimye ntagara kuvuga ngo nuko nyobewe yuko ibyo ndabizi pe ariko turebe noneho message tunasobanukirwe tuyumve yego reka twiruka ati uwo muntu ntabaho gute ashaka ko musenyera bajya bavuga ngo uwisenyeye umutima uwisenyeye umutiza umuhoro ako mwebwe ntabyo mwakora ntabyo twakora byo kabisa keri ndamugashaka keti ndamushyigikiye ntabwo mwamufasha gutandukana ibyo ngibyo ntabwo bikwiriye mwabitinda rwose hari inama hari ibyo tuzatubabwira rwose ejo bundi ntabwo mumvane ariko hari inkuru nziza baba banadukurikiye hari ndatwandikiye ejo bundi izina ryitwa ndi wa mukobwa Agnes wishakiraga washakaga pase atubwira uko situation imeze atubwira uyigwa abasore benshi cyane baranditse bose ariko yakira abasore babiri noneho yabahaye umwanya wo kwitekereza buri wese arimo araganira nawe by the way uriya seriye we ntabwo ari ibintu biri aho ngaho kandi ibintu tubwira birimo biracamo se nk'umukonsulta uri kubakurikirana tuganire nawe tubwire abantu uko byagenze okay. Umuntu wanditse akabona nta kintu bamusubije nyamuneka yumva akomeye mesaje ziri aha ngaha ati let me tell you guys that woman has to be punished, I think so. For only thinking like that ariko narumiwe nta bana afite se ubundi arabafite ati nitwa Kimana mu Ruhango ni ukuri isi irashaje reka mbabwire ibi bintu ni uko yumva abatinyutse akabivuga none se abantu hakurya y'abantu baraza uzi ibintu biri mu mutima y'abantu ahubwo bino njye kuri uru ruhande iyo bivuze gutya ngiye mba numva ari sawa kuko bifasha bikubwira wa wundi utekereza kwa kundi arahinduka iyo utekereza akavuga ati ngaho ibaze nk'uwo mugabo amenye abantu babayeho nabi pe ubu urasanga umutipe atazi n'ibiri kuba wazi ngo kuba yirirwa mu rugo nyine yari wasanga ari yirirwa anashakisha akazi ngo arebe ko yakongera kubona akazi ati gusa nawe si we ni ukumusengera uwo mugore ntakwiye umuco w'abanyarwanda bashobora kurwanyisha sms ntimwarimu oya ngo iyi sms ntabwo twari tuyikwiye kuyisoma ahubwo reka mbabwire ariko muzi umuntu usoma iyi sms nyinshi abantu ifasha inama zanyu yazumva gute ubu wasanga yari ari mu nzira nk'izo ariko bitewe n'ukuntu mwese ntabwo muri gushyigikira iki kibazo ukuntu giteye nta muntu nyine uri kubyumva biyosiyo aho ngaho hahita inama zanyu zirakonta reba se nkubwire ukuntu abantu batandukanye hari abarimo kwandika bavuga yuko bababajwe n'iki nahise ko twahita aya bababajwe n'ibyo umudamu yavuze umusore hano aravuze ati mumpuze n'uwo mudamu ni umusore mumumere nimero nubwo ndabura umwaka yavuze ariko munsi y'imyaka 28 yavuze ngo ndabura umwaka umwe gusa umufite 27 please bikore kandi mu ibanga gusa mwambwira ibintu ako ngaho ibibazo biragwira ntuyibonye bonsoir Emma Rito uwo muntu aho byapfiriye ni uko yashatse umuntu adakunda kuko iyo aba amukunda ntabwo yamureka ahubwo yashakaga ko yamufasha bakiyubaka cyane bakiyubaka murakoze ni Yagogo Frank ese Emma uzi ahubwo inama namugira ni uko yakwicara bakaganira bitagenda ukuntu babikemura Emma uzi example y'ingo nka zingahe umugore usanga ari ukora mu rugo umugabo adakora urugo rugakomeza abana bakiga kandi agakomeza agakundana n'umugabo we kuko ntabwo abagabo ari ibikoresho ntabwo ari obje ntabwo ese wowe kuki wumva uko wicara udafite akazi wagafite agakora kakugaburira kakwitaho nawe ushobora kuba ugafite atagafite ukaba wabikora se normal n'ubuzima turimo hari mentalite ebyiri ziri mu bantu
imwe ku ruhande rw'umugabo indi ku ruhande rw'umugore abagabo bazi yuko ngo umugore ari uwo gukora akazi kose kaba mu rugo kurira gutaganyira gutaka ntaruhuke cyo ni icyambe icyakabiri abagore bazi yuko umugabo tutitaye ku cyari cyo n'icyo oya ahantu bajya guhinga nk'amafaranga bakaza bikoreye ingorofani ntabwo ariko bigenda izo mentalite rero abantu akazi karabura birashoboka turi mu bihe bito tworoheye twese akazi gashobora kubura ariko icyo ugomba kumukora icyo ugomba gukora ni ukubutera kuraje akavuga ati sheri depoza hano cyangwa se dushakire hano tubigenze gutya tubikore gutya ntabwo solution ni ukuvuga ngo amezi abaye ane ngo none kwa ko ngo byanze reka mpite shifting ahandi ibyo ntagaruka kubaka ati keti muraho ndabakunda ariko mubona impanuro tuzazikurahe ngo twubake ingo mbega umugore nibyo navugaga nuko niko bimeze ati Emma ati Emma z'ubwenge pe aka message ka mumurate okay nibyo twaganiraga ati Emma nyinda gufana ati uwo ubwo bwenge ndaba byose bigumye mu bwenge reka tujye kuri message aho watugira inama ati basore mwirinde gukururwa n'amasura yaka kuko mu mitima yabo baba baka umuriro ariko keti ntankubite we ndabizi umutima we usa ni ako wamwumvise ati keti ati ayushwa nibyo uvuga umugore wa Kigali akora wasigaye mu rugo ibyo ni ibintu nzi cyane ni ingero nzi nyinshi cyane tutanabara nzi n'ingo nyinshi zagiye zikomera bivuye mu mbaraga z'umugore ariko n'umugabo akaza kugera akamwunganira ariko ibintu byose buriya biba cyane ko turi muri love and care buriya urukundo ruza mbere kuganira no gufatanya nta kintu gishobora kubananira muri babiri hanyuma buretse gato kugira ngo tubibereke urugero rworoshye hano hari abavandimwe benshi murabazi twoye kujya kuri tugiye kwinjira muri social life ndabona duse nk'abayihuza n'iyi mama turimo uyu we yanavuze ati uwo muntu ntabwo ashaka kubaka ahubwo arashaka kuryoshya mesaje ziraha mumbabarire rwose abantu tutasomye mesaje nk'uwakabyaramwe do ni igitabo